twongeye kubaha ikaze abakunzi ba Torotoro Channel, inyigisho zinyura online zigisha mu buhinzi bukoresheje amamashini. Nuko bisanzwe hari inyigisho nyinshi mujya mukurikira kuri iyi channel yacu, rero twifuje kongera kubaha ikaze mu nyigisho y'uyu munsi. Hano tugiye kubereka uburyo umuntu ashobora kwidepana cyangwa se umuopareta ashobora kugira ikibazo cy'uko batiriye yashizemo umuriro. Kandi nk'uko tubizi, torotoro yacu cyangwa se traktori ntabwo bazishitura. Kuzishitura ni kwa kundi abantu bajya inyuma bakagusunika noneho ukatsa. Hari mekanizime iba kugira ngo imashini yawe yake bayisunitse. Ibyo ngibyo rero nk'uko twabibonye mu mabwiriza n'amategeko agenga umuopareta mwiza n'uburyo bwo gukoresha imashini, ntabwo ibyo bintu byemewe. Birumvikana niba ugize ikibazo, ushobora traktori yawe ishobora kuba yari ifite ikibazo, sisiteme yayo yo gusharija bateri ikaba itarimo gukora, ukaza gushiduka umuriro wawe wa bateri washizemo, cyangwa se ubundi buryo ubwo aribwo bwose bwatuma umuriro wawe muri bateri ushiramo igihe uri nko mu murima. Rero icyo uzakora ni iki? Nuko uzafata ya bateri yawe ukayijyana kuyisharija ku yindi mashini isharija bateri. Iyo yitwa battery charger. Turayifite ahangaha. Hanyuma dufite na bateri nayo ngiye ahangaha. Ibyo rero bikorwa gute? Tugiye kureba uburyo bwiza bwo kubikora nk'umuopareta mwiza wigishijwe birumvikana, hanyuma ukabasha gukemura ikibazo. Muri kumwe na Venus Baziruwi. Turatangiye. Bateri ubundi ni iki? Akamaro kayo ku mashini cyangwa kuri torotoro ni akahe? Bateri nk'uko muyireba ahangaha, hari ubwoko bwinshi bw'amabateri, ariko cyane cyane twebwe ubwo twibandaho muri torotoro bukoreshwa ku mashini z'ubuhinzi, muri traktori birumvikana, n'izindi ndetse zose zikoreshwa mu buhinzi ziba ziri mu bwoko bwitwa maintenance free battery. Ni bateri ziba zikoze ku buryo amazi arimo indani, bakunda kubyita amazi, reka tuvuge ko ari amazi arimo imbere, birumvikana niyo akora reaction chimique cyangwa se uburyo bwa shimi bigenda byivangavanga bigatanga umuriro. Mu magambo make ni ko umuntu yabivuga, ayo mazi ku buryo niba bateri yacu tuyihengetse gutya, ayo mazi ntameneka. Ibyo birumvikana iyo turi mu murima, tuba turi guhinga umurima ugenda umanuka uzamuka imashini ihengama. Ibyo bituma rero bateri yacu nayo igenda ikurikira ubwo buhengame, hanyuma ya mazi yacu akaba adashobora gusohoka ngo ameneke hanze. Niyo mpamvu nta hantu ho kugira ngo aya mazi amenekere basiga. Izi ni bateri bita aquavercle rigide, ku buryo ifunze hose. Hari izindi rero muzasanga ziba zifite utuntu bafunguraho hano hejuru bagafungura, ukumva ngo umuntu ngo yagiye kumena amazi ya bateri. Twebwe ibyo ngibyo ntabwo biri muri ubu bwoko bwa bateri zacu, ubwo mwumvishe n'impamvu. Rero iyi bateri yacu nkuko nari mbikomojeho, akamaro kayo nako gutanga umuriro wa mbere iyo tugiye kwatsa kwa kundi kurufunguzo twatsa uriya muriro dukoresha ubuvuye kuri iyi bateri, hanyuma bikabasha kwatsa moteri. Moteri yacu yamara kwaka, imbaraga zayo akaba arizo dukoresha kuri traktori. Murumva ko niko kamaro k'iyi bateri yacu, urumva ko ifite akamaro kanini cyane. Hanyuma rero iyo umuriro ushizemo kubera bya bibazo nababwiye hejuru, biba bivuze ngo iyi bateri yacu ugomba kujya kuyisharija, uyijyana kuri battery charger kuko nabibabwiye kugira ngo yongere mu muriro. Iyi battery charger yacu rero nayo nk'uko muyiruzi tuyicomeka ku mashanyarazi. Amashanyarazi tuyicomekaho ni single phase cyangwa monophase cyangwa se wa muriro woroshye cyane, ntabwo ari ukomeye. Hanyuma iyo tumaze kuyicomeka ku mashanyarazi niho tuza, ifite amapense abiri nayo nayabereka ngaya. Pensi imwe iba ari umutuku, indi pensi ari umukara. Ubundi mu bisanzwe umutuku werekana positive cyangwa se ikimenyetso cyo guteranya cyangwa teranya, umukara ukaba ari kuramo cyangwa se negative. Hanyuma rero aya mapensi niyo asohokeramo umuriro
uvuye muri battery charger cyangwa se ya mashini yacu isharija battery hanyuma umuriro ugasohokera muri aya mapensi ukajya muri battery hanyuma rero tubicomeka gute tubihuza gute tuvuge ko uzanye battery yawe ngiye hangaha ugomba kuyitereka ahantu ku kintu kirizora cyangwa se ikintu kidatuma umuriro utanguka kugira ngo nayo ibimeze neza ni nayo mpamvu buriya twakoresheje aya meza ntabwo ugomba kuyitereka hasi kuri sima cyangwa se ku kintu gitose tuvuga ni nk'igiti gitose ntabwo byemewe mu buryo bwo kuyirinda hanyuma na battery nayo nuko muyibona hano hejuru ifite ibikondo cyangwa se borne nk'ibi hano iki nikuramo iki niteranya buriya no mu bunini bwabyo biratandukanye icyo guteranya kiba ari kinini icyo gukuramo ki ari gitoya mu ngano nyine kuri mwahangaha hano hanyuma rero ubwo turayizanye tugiye gucomeka imashini yacu yo gusharija nuko bisanzwe kandi reka mbanze mbereke ibice binayo bigize muraza kubibona ahangaha nuko muyireba ahangaha hari aka indicateur katwereka uburyo umuriro urimo kugenda ujya gusharija battery hanyuma tukagira akabuto ko gufungura nako gufunga amashanyarazi kugira ngo ave muri prise yacu yinjire muri iyi machine hanyuma hakaba nakandi karekura umuriro wo kugenda kujya gusharija battery akangaka kanditseho mini na maxi no kuvuga ngo battery yacu dushobora kuyisharija byihuse cyangwa se tukayisharija gahoro gahoro ariko twebwe duhitamo bitewe n'umwanya dushakamo battery yacu tuvuge niba imashini yari mu murima icyo gihe dusharija byihuse niyo mpamvu dushyira kuri iyi max kugira ngo umuriro ujya kwisharija ugende ari mwinshi noneho igihe cyo gusharija battery yacu kize kuba gitoya hanyuma hano murabona ya mapensi yacu iyo umutuku icometse ahangaha mu guteranya 12. 12 ni ingano y'umuriro cyangwa se ni volute z'iyi battery yacu. Battery hari zigira 12, hari n'izigira 24. No kuvuga ngo byumvikane iya tugiye gusharija ifite 12 uyu mugozi wacu uriho ya pensi y'umutuku arimo kuyireba ngiyi itukura iba umugozi wayo murabubona ko ni wugiye ukaba ugiye kuri 12. Turamutse rero dufite battery ifite 24 ubu bivuze ngo katwagafungura tugagashyira kuri iyi 24. Noneho iyi pensi yacu y'umukara yo iyi ngiyi y'umukara yo urabona urusinga rwayo dore nguru ruragiye ruri hano kuri kuramo kuramo nayo ngiyi hanga bivuga ngo uyu ni umuriro we kuramo iba ari kuramo nyine ubwo rero twagiye noneho tubereke ubu buryo tugiye kubicomekeranya sasa uyu ni umugozi nkuko muwuruzi uyu ni umugozi ugiye tugiye gucomeka ku mashanyarazi kuri prise y'amashanyarazi hahandi ducomeka hazasharijere za telefone ibintu nk'ibyo ngibyo n'ibindi byose murakabona turagacomeka buriya twamaze kugacomeka hanyuma nima tumaze kugacomeka tugiye kwemerera wa muriro uwo muri prise kuza ukinjira muri iyi mashini yacu turakanda ahangaha nitugakanda karaza guhita kaka ariko mbere yuko dukanda ahangaha tuba twizeye yuko ya mapensi yacu atandukanye ari ahantu hatandukanye kugira ngo hataza kugira ipensi ikora ku yindi turazitandukanya imwe nkayishyira nk'ahangaha n'urugero indi nkayishyira ku rundi ruhande kugira ngo twirinde kuko twabwiye ko ibyo dukora byose tubanza kwirinda hanyuma tumaze kubikora umuriro tugiye kuwinjiza mu mashini murabibona umuriro winjiyemo kano gatara karimo kwaka ubwo niba umaze kwinjiramo tugiye gucomeka ariko turabanza twibaze se turaza gucaginga byihuse turimo gushaka ko battery yacu izamo umuriro ku buryo bwihuse cyangwa turashaka yuko uza kuzamo gahoro gahoro ubwo ibyo ngibyo nabyo turabyibaza hanyuma twarangiza aya mapensi yacu murayaruzi tugiye kuyacomeka kuri battery mu bahangaha twahisemo ko umuriro uraza kugendamo gahoro gahoro tugiye gucomeka battery yacu kuramo turayishyiraho ipensi y'umukara hanyuma teranya yacu niyahangaha tuyishyireho ipensi y'umutuku ukayishyiraho ikarumaho neza n'iyi ikarumaho neza
buriya twatangiye gucaginga umuriro urimo urajyamo hanyuma twebwe tugenda tureba kuri iki gipimo cyacu uko umuriro ugenda wuzura muri ibate kiragenda kizamuka kugeza igihe tuboneye ko cyuzuye hanyuma amapensi yacu twongere tuyakureho imashini yacu twongere tuyizimye neza tunayicomore kuko iyi mashini nkuko mubizi iyi mashini itarimo gukora tuba tugomba kuyicomora igasigara iri ukwayo bitari ku mashanyarazi hari ikibazo wagizeho ubushobora kwandika hariya hasi hanyuma nacyo tukagaruka tukigusubiza neza ubu byari mu ncamake kugira ngo tubereke uburyo ushobora gukoresha iyi battery charger mufite battery yanyu kugira ngo muyongeremo umuriro mwakoze cyane Wanna take it all in, I'm falling The cityscape by night Wanna catch in my photos Where you go, every corner twice as bright They'll be my treasures forever When I can't hold you tight I'll see the Stockholm lights The Stockholm